hamwe na hamwe abagore nibo bagiye barwana intambara zikomeye cyane, bakarwana umuhenerezo, bakizirika mu buryo budasanzwe kugira bageze ku ntsinzi zari zikomeye. Urugero nk'impinduramatwara zo muri Haiti, ni abagore biswe indwanyi zo kwibohora. Inyandiko n'ibishushanyo byo muri iki gihe cya vuba ahangaha usanga bisingiza intwari z'abagore zarwanye bidasanzwe ziri iruhande rw'abagabo mu gihe cy'impinduramatwara zo muri Haiti mu kinyejana cya 18. Uhawe ikaze kuri Gentil Gedeon Official. Dore uko abagore bagize uruhare rukomeye cyane mu mpinduramatwara zo muri Haiti, ariko nyamara inkuru zabo zikaba zarahishwe igihe kinini cyane ntizimenyekane. Mu ivuriro Everlife nahivurije umwijima, mpivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye, bankoraho riraka, ni abahanga pe. Mu bijyanye n'iterambere turirimba, abahanga bemeza yuko igishoro cya mbere dufite ari ubuzima buzira umuze. Kuba tubyuka tukinanura tukajya mu kazi gushakisha amafaranga n'ubutunzi, byose tubikesha kugira ubuzima bwiza. Kubera iyo mpamvu ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo ku mashyirahamwe ryahisemo kukwegereza ubuvuzi bukoreshejwe imiti yo mu bimera. 100% by'imiti yose ikozwe mu bimera biboneka hirya no hino, bikayungururwa neza, bigashyirwa mu dupaki n'amacupa byabugenewe. Bavura indwara zinyuranye zirimo umwijima, gufasha abarwaye diabete, sinezite, kuringaniza imisemburo yanatuma abantu benshi babura urubyaro, gutakaza ubushake bw'amafunguro appétit, amara, asima, ububabare, indwara z'uruhu, ariko bakagira n'umwihariko wo gufasha abantu bashaka kuva ku biyobyabwenge. Mu gihe wizeye yuko ibimera bishobora kugukiza indwara urwaye, gana muganga muri Everlife, umutekerereze uko urwaye kose ubundi agufashe, cyangwa se umuhamagare kuri 07 80 78 27 30. Iyo muganga amaze kumenya uko urwaye, umutashobora kugusangisha aho waba uri hose mu Rwanda cyangwa mu mahanga, kubera yuko Everlife ikorana na DHL. Ikaze muri Everlife. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike, bandangiye ivuriro Everlife, ndarigana baramfasha, icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension, ubu ngubu ni muzima. Mu ijoro ry'itariki 23 y'ukwezi kwa 8 mu 1791 muri Cap France ku nkombe z'amajyaruguru ya Saint Dominique, ubisigaye yitwa Haiti, inkongi ikomeye cyane yadutse mu mirima rihinzemo ibisheke, kawa na kakao. Ahatunganyirizwaga ibi bihingwa naho inkongi yahise haduka. Ntibyari ibintu bisanzwe kubera ko abacakara bari barubiye cyane, bari gutwika buri kintu cyose nta kubabarira, batwika inyubako, imirima n'ibindi. Abacakara barakomeje barigumura ruburagica, bicana shebuja. Iki gikorwa maze kuvuga cyahise kiba intangiriro z'impinduramatwara za Haiti. Mu mateka y'isi, iyi niyo myigaragambyo rukumbi izwi, aho abacakara bigaragambije ubundi bagashinga igihugu cyabo bwite kibohoye kandi kigizwe n'abacakara, Haiti. Abacakara byarangiye babaye intagondwa kuri ba sebuja. Kugera n'uyu munsi mu myumvire y'abanya-Haiti ni ibintu bigoye kubatsindagiramo ikintu badashaka. Ni abantu bafite mu maraso yabo umurage w'ibisekuru mu kwigomeka no kwigenga byuzuye. Hagati aho, ubwo abakoreshaga ubucakara barimo bakwitwa izakabwana, abandi banicwa. Ku rundi ruhande, ku nkombe za Atlantika mu Bufaransa, amakuru yarihutaga cyane avuga iby'imyigaragambyo n'umugumuko w'abacakara. Abakire hari nabo bari intoranywa ziyobora, bari bafite amafaranga menshi, banihariye ubucuruzi bw'abacakara bwambukiranya inyanja ya Atlantika. Bararakaye cyane ariko banashya ubwoba. Ako kanya bahise bamenya yuko iminsi yabo yo kwigarura abaturage isa naho yarangiye, ko kunyunyuza imitsi y'abacakara biri kugira ku musozo. Abacakara ntabwo bahagaze kubera yuko bageze nubwo bagera ku ntwaro zirimo imbunda, batangira gukora ibitero bipanze neza hirya no hino mu gihugu. Ubunyeshyamba bw'abacakara bwaganishaga ibintu ahantu nta muntu wabitekerezaga gutyo. Nta muntu watekerezaga yuko abacakara bazabasha kwigaranzura abazungu babahatse, ni ukuvuga bashebuja. Gusa muri ako kanya gahunda z'ubukoroni ndetse n'ubucakara byaraciwe burundu, birarandurwa muri Haiti, bituma mu myaka yakurikiyeho Haiti ibona ubwigenge mu 1804. Ibyari bimaze kuba
byari byo myigaragambyo ya mbere ikaze cyane ikozwe n'abacakara ikagera ku ntego yayo mu mateka y'isi. Haiti ako kanya ihinduka igihugu cya mbere mu isi kiyobowe kandi gituwe n'abirabura bakirwaniye mu isi yose, nta handi ibi byabaye. Inahinduka igihugu cya mbere kigenga muri Caraïbe. Amateka yibuka cyane ibikorwa by'abagabo b'inkorokoro baharaniye ubwigenge mu mpinduramatwara ikaze Revolution muri Haiti. Amaraso ameneka, abagabo bago ku rugamba ku bwinshi, udafite ibizigira akahagwa ubwo. Abamamaye cyane barimo ufatwa nk'umuyobozi w'izi mpinduramatwara General Toussaint Louverture. Barimo kandi Jean-Jacques Dessalines wabaye umutegetsi wa mbere wa Haiti yigenga, umwami wa mbere kandi wenyine wa Haiti Henry Christophe, n'abandi benshi. Amateka yabo yaranditswe biratinda, baririmbwa imyato, bacanirwa uruti n'intwari, koko birazwi no kuyasimbura biragoye. Aya mateka yanditse ahantu hose ushobora kuyashakira no kuri internet. Gusa hari indi nkuru yirengagijwe y'intwari zikomeye cyane zabayeho muri iki gihugu kandi koko zakoze amateka adasanzwe. Ni inkuru z'abagore bitanze batizigamye mu guharanira ubwigenge bw'iki gihugu. Nyinshi mu nkuru zabo ntabwo zizwi na gato. Kuba zitazwi cyane bituruka ku bintu bitandukanye, birimo nko kuba nta nyandiko zibivugaho cyane zijya hanze, cyangwa ngo abagore ubwabo bakiva ku rugamba batangire kwiyandikaho bandika inkuru ziberekeye n'ibitabo byabo. Ariko nanone uko byagenda kose hari inkuru z'abagore zizwi cyane, barimo nka Sanite Belair, Cécile Fatima, Marie-Jeanne Lamartinière, Catherine Flon, Suzanne Simone Baptiste Louverture n'abandi benshi. Ni abagore bakoze ibikorwa bidasanzwe wakwita ko bikaze cyane, birimo kwemera kujya ku rugamba kurwana n'abantu b'abakolonizaga no gukora imirimo isa naho ari agahato kugira ngo urugamba rugende neza. Uretse kuba nta nyandiko zivuga kuri aba bagore nyinshi zihari, nta n'amashusho yagihamya neza avuga ubutwari bwabo. Gusa ariko abanyabugeni bavuba ahangaha Herschel Balbot na François Cove bose bo muri Haiti bagerageje gukurura aba bagore mu ntekerezo, ubundi babaha isura ihuye n'amazina yabo n'ibikorwa byabo, barabashushanya. Umwaka utaha byamaze kwemezwa yuko igishushanyo cya Lamartinière cy'umunyabugeni Covin kizamurikirwa mu imurika ndangamurage ryiswe Résistance, Révolution et Réforme, Cambridge and the Caribbean in the Age of Abortion. Nuko inyito izaba imeze. Dr. Crystal Nicole Edin, umwarimu w'amasomo mbonezamubano muri kaminuza ya Pittsburgh, akaba n'umwanditsi w'igitabo yise Litters, Landways and the Haitian Revolution, Collective Action in the African Diaspora, avuga yuko abagore muri Haiti babaye intwari zidasanzwe z'indwanyi zikomeye, aho bakoraga ibikorwa byuzuye amayeri menshi y'ubwigomeke no kwigumura, ariko akenshi bimwe na bimwe bakabikorera inyuma y'amarido batagaragara. Abo ngabo barimo Belair na Lamartinière. Gusa abangabo barihariye cyane kubera yuko banagiye ku mirongo y'urugamba barwana umuhenderezo. Dr. Crystal aragira ati turabizi neza yuko abagore bafataga intwaro bakajya kurwana n'abagabo. Abagore baturukaga mu miryango itandukanye yo muri Afurika, bakoraga imirimo myinshi itandukanye irimo iya gisirikare ikaze, yongera ku gukora mu mirima y'ibisheke, ikawa na kakao, byose abagabo bakoraga. Ibi rero bigaragaza yuko barwanye urugamba rumwe n'urw'abagabo. Dr. Crystal Nicole Edin yakomeje agira ati hamwe na hamwe abanyamateka bagaragaza yuko abagore aribo bashyirwaga ku rugamba rukaze cyane rw'injyana muntu. Aturetse ibyo kandi ngo abandi bagore bakoraga ibikorwa bya gitwari nko kuvura. Abo ngabo barimo nka Catherine Flon. Uyu yamamaye cyane kubera yuko uretse kuba yari umuforomo, yari umudozi kabuhariwe, kubera ko byemezwa yuko ari wadozi bendera rya mbere rya Haiti ry'ubwigenge. Abandi bagore bakoraga akazi ko kwigisha, bakaba intasi, ubundi bakagaba ibitero bya gicengezi kuba bakolonizaga bakoresheje amayeri y'imirwanire ya guerrilla war. Akenshi bahitanaga abasirikare benshi binyuze mu kububikira ubwo babaga bakoresha imirimo y'agahato. Si ibyo gusa, kubera yuko abenshi banakoraga ibikorwa byo kwangiza ibikorwa remezo by'abazungu babakoreshaga uburetwa, harimo nko kwangiza imiyoboro y'amazi. Igihe abagabo bo muri Haiti bari baramaze kwikusanya neza, barabaye inyeshyamba zishyitse, abagore nabo binjiye ku rugamba. Abatari bafite ubushobozi bwo kurwana bakoraga akazi ko gutekera abagiye ku rugamba, bakagaburira abafite intege nke n'abakomeretse. Sanite Belair yari umuyobozi w'impinduramatwara warwanye mu ngabo za Toussaint Louverture. Uyu nguyu byemezwa yuko ari indwanyi kazi kabuhariwe, umeze nka Ndabaga wo mu Rwanda uvugwa mu mateka.
yagiye azamuka gahoro gahoro mu mapeti kugera abaye lieutenant. Umugabo we Charles Belair nawe yari lieutenant. Ku murongo w'urugamba babaga bari kumwe barwana nta n'umwe usiga undi. Bombi baje kwicirwa rimwe ku itegeko ryatanzwe na Napoleon Bonaparte wategeka Ubufaransa icyo gihe. Ubufaransa bwakolonizaga Haiti. Ibigwi by'uyu mugore Belair byibukwa binyuze mu gishushanyo cye kiri ku note y'icumi y'ama gourde. Aya ni amafaranga akoreshwa muri Haiti. Iyi note yashyizweho mu 2004 ubwo hizihizwaga ubwigenge bwa Haiti bw'imyaka 200. Abandi batavuzwe cyane ariko bakoze akazi gakomeye n'abagore bakoraga imihango ikomeye mu myemerere gakondo ya Haiti izwi nka Vodou. Iyi myemerere bayikomoraga muri Afrika aho bakomotse. Aba bagore bafatwaga nk'abapfumu aho abenshi bakoreshaga imiti gakondo y'ibyatsi mu kuroga babaga bafite abacakara no kuvuga bashebuja. Aba bagore kandi baramamaye nabo kubera yuko barindaga inyeshyamba bakaba ari nabo batanga amakuru y'ahantu umwanzi yihishe. Uwamamaye nanone muri abo ni Cecile Fatman yavuze ku mucakara w'umugore uturuka muri Afrika ndetse n'igikomangoma cya Corsica. Uyu uretse kuba yarakomeye cyane mu myemerere gakondo ya Voodoo, byemezwa yuko yanahanze uburyo bw'itumatumanaho ryo gutanga amakuru binyuze mu mirima yabaga ihinzemo ibisheke, ikawa na kakao. Yabayeho imyaka 112 yose nuko abona gupfa. Undi mugore nanone ni Marie Jeanne Lamartinière. Uyu nguyu yari umusirikare ukomeye cyane n'umuforomo icyarimwe. Ku mbuga y'urugamba yakundaga kuzana amayeri y'imirwanire mishyashya. Ntabwo kumutandukanya n'umugabo byari ibintu byoroshye kubera yuko ubwo yashoboraga kujya ku mbuga y'urugamba imbere naho abagabo batinye. Ibi byamuhaye icyubahiro kidasanzwe aho umuntu ukomeye muri Haiti imaze kwigenga. Yamamaye cyane ku rugamba rwa Crête à Pierron rwo mu 1802 ubwo ingabo bararangaje imbere zari ziri kurwana n'ingabo z'Ubufaransa. Abagore bafatirwaga muri izi mpinduramatwara ntibahabwaga imbabazi cyo kimwe n'abagabo. Bakwerwaga itotezwa n'iyicarubozo ryuzuye ubugome bwinshi. Nka Belair azwi cyane kuba yaranze gufunga amaso ubwo umugabo yaragiye kwicirwa imbere ye n'Abafaransa. Dr Edin aragira ati mu gitabo cya The Black Jacobins, abanyamateka bamugaragaza nk'intwari y'indwanyi yahaye umugongo urugamba rwo kwigenga rwa Haiti. Hashingiwe ku makuru make yagaragara kuri Belair n'abandi bagore, abanyamateka bazi neza impinduramatwara zo muri Haiti bashimangira yuko aba bagore bari bariyemeje ndetse bumva neza ubwigenge cyari cyo. Mu nkuru icukumbuye ku butwari bw'aba bagore, ikinyamakuru BBC mu ishami rya Culture cyaragize kiti abahanga mu by'amateka banditse ko rimwe na rimwe wasangaga abagore aribo bajya ahantu hari urugamba rukaze rwarurangiza. Bati rero aba bagore bunamuye igitutu n'icumu ry'abakoroni kuri Haiti ndetse ugasanga bakora n'ibikorwa byabo bikaze birimo nk'ubuvuzi, guteka no gukora ibindi byatuma urugamba rugenda neza, ariko no kurwana bakabikora. Kugira ngo ubukoroni bugende neza, abakoroni bari baraciyemo ibice abaturage ba Haiti, barabijya amacakubiri. Kwari kugira ngo urugamba rwo kubarwanya ntiruzakunde. Amacakubiri yashoboraga gushingira ku ndimi abantu bavuga, ukuntu basa cyangwa imyemerere yabo. Bakoresheje amayeri yo gucamo igihugu ibice, divide and conquer cyangwa se diviser pour régner. Abakoroni bari bizeye neza yuko abacakara bazagurwa cyane no kwishyira hamwe kugira ngo batangize urugamba rwa nyarwo rwo kwihorera cyangwa rwo kwigenga. Uretse ibyo kandi hari harashyizweho ibihano bikarishye. Kwigumura, kwigaragambya no kubaza uburenganzira bwawe byari icyaha cyane kwicisha. Gusa ariko ibyo nta cyasubije inyuma gahunda y'abagore bari bagamije kubohora Haiti kimwe n'abagabo. Bateguye n'izi myigaragambyo no kwivumbura kwabo kuri bashebuja batabizi, bashiduka batunguwe. Abanyamateka bagaragaza yuko abakoroni b'abazungu muri Haiti ngo batekerezaga yuko abirabura ari biremwa bidashamaje cyane, bidakwiriye ubwigenge kandi bidatekereza ibintu byinshi, ko ari ibiremwa biciriritse cyane imbere y'abazungu ndetse ko badashobora kwigenga ubwabo cyangwa kwitegeka. Mu gihe cy'ubucakara, Voodoo ryayobokamana cyangwa ya myemerere gakondo y'Abanya-Haiti yari yarakomotse muri Afrika, yashyizeho ikintu gituma abantu bahura bakaganira, bagasangira umuco wabo ndetse n'ibitekerezo biganisha kuri politike. Imigenzo y'imyemerere ya Voodoo yakorwaga cyane cyane n'abagore, ibyatumaga bagira imyanya ikomeye cyane mu nyeshyamba. Ntabwo inkuru z'abagore b'intwari zavuzwe cyane kandi nyamara amateka ashimangira yuko bagize uruhare ntayegayezwa. Dr Edin avuga yuko inyandiko zicukumbuye zo muri iki gihe zikiri gukora iperereza ryimbitse harebwa impamvu inyandiko zivuga ku bagore babohoye Haiti kimwe n'ibikorwa byabo by'ubutwari bitavuzwe cyane bikagirwa ibanga nkaho nta cyabaye.
uko ubucakara bwakorwaga nimwe mu mpamvu ijya gusobanura neza impamvu yo kuba ubutwari bw'abagore muri impinduramatwara butaravuzwe cyane. Edin kimwe n'umwarimu w'amateka muri University ya New York witwa Jennifer Morgan babikozeho ubushakashatsi bavuga yuko ubucakara bwakoreshwaga umugore guhera umunsi bamenyeyeho yuko atwite. Abakoresha ubucakara bamubwiraga inshuro nyinshi cyane ko atari umuntu ndetse ko bene wabo bari mu mashyamba. Abakoroni kandi ntibashakaga kubona abagore abirabura nk'abantu bafite ibitekerezo byahindura amatwara cyangwa se iby'ukwigomeka. Ikindi gifatwa nk'icyatumye inkuru z'ubutwari bwabo zitavugwa cyane ngo ni ukuba nta bantu bafashe iya mbere ngo babare izo nkuru ubwigenge bukimara gutangwa. Dr Eden aragira ati dufite amabaruwa ya Toussaint Louverture, dufite inyandiko zanditswe na Jean-Jacques Dessalines, ariko ntabwo dufite inyandiko n'imwe yanditswe n'abagore ubwabo uwo munsi cyangwa mu minsi yakurikiyeho ivuga impinduramatwara. Ati iyo nyandiko rero cyangwa se ibindi bihamya biboneka bisaba yuko hari kubaho ibihangano by'ubugeni bigaragaza gutekereza neza ku isura y'abagore muri uru rugamba. Imigenzo ya Voodoo izwi cyane nka Bon Kaima, bivugwa yuko ari yabaye umuzi w'impinduramatwara. Mu ntangiriro iyi migenzo cyangwa se idini ry'Abanyafurika bajyanywe muri Haiti ryari nk'igisubizo ku bucakara. Ababigize basengaga ibintu nk'isi, bagasenga izuba, amazi, umwuka n'ibindi. Abayoboke ba Voodoo bizeraga yuko hari isano riri hagati y'igihugu runaka n'ibinyabuzima bikiriho cyangwa se nanone na roho. Kuri bo urupfu ni nk'amasangano y'inzira yo kuva mu isi ugana mu ijuru. Ijuru ritagaragara ariko abakurambere bakayobora umuntu kuganayo. Mu myaka yashize kubera imigambi y'uburengerazuba bw'isi n'ukuntu bafataga imigenzo ya Kinyafurika nk'imishenzi, bemezaga yuko imigenzo ya Voodoo yo muri Haiti ngo ari imigenzo y'imyuka mibi. Mu gihe cy'ubucakara rero idini rya Voodoo ryashyizeho uburyo bwo kubona uko abantu bahura bakaganira. Nubwo idini ryaje gucibwa nyuma, ntibivuze yuko abantu bakirisengeramo rwihishwa n'uyu munsi. Igikorwa cy'ubwigomeke cyatanze urufatiro rwo guhangana no kwihagararaho cyane ku bacakara. Fatimani na Dudu Bokman nibo bayoboraga imigenzo yo gusenga muri idini rya gakondo rya Voodoo. Ibyo byanatumaga aribo bayobora inama zigamije kwegeranya abacakara bari hirya no hino mu gihugu mu mirima y'ibisheke, kawa na kakabo ngo bihurize hamwe bavuye ku kazi k'ibicambyaro nuko batangire kurwana. Abacakara bahuje imbaraga n'imyumvire bagahura kuyobokamana, biyemeza kwangiza imirima y'ibisheke y'abakoroni. Bati kama mbaya ikiba tuzanga umuti. Bari barimo abakerole, barimo Abanyafurika kimwe n'Abamadunz. Ubwigenge bwa Haiti bwagezweho ku kikuzi gikaze cyane, ndetse igihugu n'uyu munsi kiracyarwana n'ibikomere by'impinduramatwara zimaze imyaka irenga 200. Hari abanyamateka bavuga yuko ikintu cy'ingenzi ndetse cyo kwishimira cyane ari ukwemera yuko ubucakara bwaciwe abagabo b'intwari bafatanyije n'intwari z'abagore. Nubwo kandi inyandiko nyinshi zigaragaza ubutwari bw'abagabo bakomeye mu mpinduramatwara za Haiti, abahanga mu by'amateka n'impirimbanyi kimwe n'abanditsi bamaze igihe kinini cyane bakora ubushakashatsi ku bikorwa by'ubutwari byakozwe n'abagore kugira ngo Haiti ibe ifite ubwigenge yabonye mbere y'ibindi bihugu byose byakolonizwaga mu myaka irenga 200 ishize. Reka tubashimire. Ni Gentil Jede Official warukurikiye, ndabifuriza kugira ibihe byiza mwese. Imana ibarinde. Isuku niko gaciro kawe, niyo mpamvu Golden Cleaning Company Limited yaje ari igisubizo ku bibazo byose bijyanye n'isuku. Muri iyi company dutanga serivisi ijyanye no gusukura, yaba gusukura mu rugo iwawe, mu nganda, mu ma office n'ahandi. Dusukura kandi hari gukorerwa imirimo yo kubaka, niyo kubaka kandi birangiye dukora isuku hakorewe imirimo yo kubaka. Nitwe kandi dukora deep cleaning, ari byo gusukura ibikoresho byose byo mu nyubako yawe, yaba iwawe mu rugo, mu nganda n'ahandi. Nitwe kandi babere mu guhanagura ibirahure n'ibiri ku nyubako ndende. Twoza intebe n'amatapi dukoresheje imashini zabugenewe, tukoza n'amakaro dukoresheje imashini imaraho umwanda burundu. Dutera kandi n'imiti yica udukoko, yaba mu bigo by'amashuri, mu rugo, mu busitani n'ahandi. Tugufasha kandi gukora design y'ubusitani bwiza udashobora gusanga ahandi. Ku bindi bisobanuro duhamagare kuri 07 86 02 26 53. Wasura kandi urubuga rwacu rwa internet ari rwo Y3
www.goldencleaninglimited.com. ushobora kandi no kudusura ku mbuga nkoranyambaga zacu turi Golden Cleaning Company Limited. Hamwe na Golden Cleaning Company Limited, isuku ni igisobanuro cy'ubuzima bwiza.